ngombwa n'igituba nzakibereka. Wanshinze ibyo ngibyo uri kuvuga ngo. Four, three, two, one. Kandi ibyo ngibyo mbyitayeho, kuko n'ubundi urubanza se ni iki? Urubanza ni urupfu, man. Abantu dupfa buri munsi, twese tuzahurira ahantu hamwe. Rero kubona ukabona umugore arakataje, araje, ikanzu iragera mu gutwi. Uyireba bagiye ngo Urumva? udushya tunyinjiriza. Ugakora udushya. Broski, ni ibiki se? Ni ubwa mbere bari babonye ifoto zimeze kuriya, man? Ni ubwa mbere. Ubu se ko hari abagenda bagashwandarika igitsina cyabo bakagishyira hanze? Mbwiza ukuri, twice amazimwe sha. Oya, nyine ni photoshoot, sibyo? Na photoshoot na video nayikora, ariko nyine tu njye mbikora kuko nta rubanza bincira. Ubu reka nkubaze, ari ziriya foto zanjye ugafata nk'urugero nka Isimbi ugera agashyira igitsina kiwe hanze, ubu ngubu wafata ifoto yanjye ukayegeranya na Isimbi? Iryo jambo ry'Imana mujye muryigumanira. Zabanza nyumve, urumva, abanza nyumve, yumve ko meze bon, noneho yumva anyuzwe anshake. Karira sibyo biri bunyinjirize isaha n'isaha, kuko nzi icyo nshaka. Uwo nguwo nyine aba ari kwigana, sibyo? Kandi njye nta muntu nigana, njye nkora ibyanjye. Isimbi ntabwo ari role model wanjye, Isimbi si mama, si data, nta ngombwa n'igituba nzakibereka. Wanshinze ibyo ngibyo uri kuvuga ngo mbatesha agaciro, n'ubundi ntako mwigeze mwiha. Nta mugore nigeze nikora ku mutwe wanjye. Uyu ni umubiri wanjye, ngenda ngata hanze. Niba nta n'itegeko rihari rihanira uburenganzira bw'umuntu, nta n'itegeko rihari ribuza umuntu kubaho uko ashaka. Uranyumva neza cyangwa nongere nsubiremo? Ndakwiyamye, jya gushingaraza ku bandi, sibyo? Urimo uravuga ngo Jori afite kuburanira uburenganzira bw'abagore. Jori ntabwo afite kuburana. Iryo jambo ry'Imana mujye muryigumanira. Zabanza nyumve, urumva, abanza nyumve, yumve ko meze bon, noneho yumva anyuzwe anshake. Kandi.